ishuri kuru ry'abaforomo n'ababyaza rya Ruri ribaye ubukome mu kurera abasigasira ubuzima bw'abanyarwanda. Ku nshuro yaryo ya kabiri rigiye kongera gutanga impamyabumenyi ku banyeshuri 126 bize ibijyanye n'ubuvuzi rusange General Nursing. Ni igikorwa giteganyijwe ku 21 Nzeri aho izo ntiti zizaba zabukereye zatamirije amakamba n'amakanzu mu birori bizabera ruri ku cyicaro cy'ishuri. Ababyeyi barireramo inshuti n'abaturanyi baryo mutumiye muri ibyo birori. Kwiyandikisha kubivuza kwiga mu ishuri kuru ry'abaforomo n'ababyaza rya Ruri birakomeje. Mwese muhawe ikaze.